murakaze neza muri The Green Lounge Kicukiro Sonatibe mu nyubako y'agahebuzo Silverback Mall ku igorofa rya nyuma rooftop aho wicisa ari n'inyota wihera amaso ku byiza bitatse mu rwa abakunda indyo ikungahaye ku ntungamubiri itagira amavuta bakunze kwita ibigande n'ibinyarwanda n'ahandi mwayisanga iteguye neza kuharusha sibyo gusa kandi kuko n'ibindi byose mukunda tubibafitiye dore ko ikikoni cyacu kirangwa no gukoresha abahanga babihuguriwe gusa kuri serivisi hose nakubwira ikitwa gasigane no kurangara n'abakiriya biba handi uzaza ubihungire muri The Green Lounge number one kuri customer care mu gihe utegereje kandi wifi yaho yihuta kandi idacikagurika ikumara irungu ugira se ngo hari ikindi byamamare bya muzika siporo na sinema nyarwanda bahakundira ni wawo w'abastari kuko bafatwa nk'amata y'abashyitsi ntitwakwibagirwa kandi aba DJ ba mbere bo mu gihugu basusurutsa bahasohokeye ku mugoroba by'umwihariko muri wikendi The Green Lounge inatanga delivery service bivuga ko watanga komande bakayikugeza aho wifuza uhamagaye kuri 071 971 255 The Green Lounge rooftop ya Silverback Mall wow ntimugacikanwe ndagira ngo rero twihuse cyane tunyarukire i Nairobi muri Kenya ku murwa mukuru w'iki gihugu hamaze guteranira inama karahabutaka yari yitabiriwe n'abayobozi batandukanye imitwe itandukanye ya politiki ndetse n'abanyamakuru mpuzamahanga benshi ni igikorwa cyo gutangiza umutwe mushya witwa AFC cyangwa se Alliance Freve Congo uyu ukaba umutwe ufite igisirikare ndetse n'umutwe wa politiki ariko kandi iki ni igisirikare kidasanzwe kubera ko kibumbiye hamwe imitwe itandukanye ibarizwa mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ni imitwe myinshi turaza kugenda tugarukaho ni muri iyo mitwe harimo n'abarwanyi ba M23 ndetse mu gutangiza uyu mutwe n'uwo muhango wari wanitabiriwe n'abayobozi batandukanye barimo batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'Ikinshasa ni muri abo rero harimo na perezida wa M23 Bertrand Bisimwa nk'uko amafoto n'amashusho byagiye hanze bibigaragaza uyu mutwe ukaba wagaragaje intego zawo icyo ugamije icyo uzageza ku banyekongo ndetse n'abatuye akarere ka Afrika y'Iburasirazuba bose muri rusange ariko kandi ukaba umutwe ufite intego noneho yo gukuraho ubutegetsi bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo bwananiwe gushyira mu bikorwa iby'abanyekongo bifuza ni byinshi bemeranyijeho tugiye kuba tubiva imuzi n'imuzingo muri iyi nkuru yacu nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe nkanakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubonera ku gihe inkuru zacu zitandukanye nta kindi usabwa ni ukureba hasi handitse subscribe ubundi 5/5 amakuru yacu yose ukajya ukomeza kuyabonera ku gihe n'umunyepolitiki Colonel Inanga uyu yayoboye komisiyo yigenga ishinzwe amatora muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo CENI amaze gushinga umutwe wa politiki unafite igisirikare witwa Alliance Freve Congo witeguye kurwanya ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ishingwa ry'uyu mutwe ryatangirijwe muri Serena Hotel i Nairobi muri Kenya kuri uyu wa 15 Ukuboza 2023 ubutegetsi bw'Ikinshasa rero nabwo bumaze kugira icyo bubivugaho nabyo turaza gukomeza kugenda tubikomozaho Nanga yasobanuye ko iyi AFC yashinzwe kugira ngo ikemure by'umwihariko ibibazo byananiranye mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ni mu binyacumi by'imyaka bitabarika akaba rero yemeza ko kudakemuka kwabyo ngo kwatewe n'ubuyobozi budashoboye by'umwihariko ubuyobozi bwa Perezida Tshisekedi uyu munyapolitiki arahamya ko ubutegetsi bwa Tshisekedi bwahungabanyije ubuzima bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo kugeza ku rwego rw'umutekano bityo ko akwiye kubuvaho agasimburwa n'ababishoboye umuhango wo gutangiza uyu mutwe witabiriwe n'abanyepolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi barimo perezida w'umutwe witwaje intwaro wa M23 Bertrand Bisimwa n'abandi banyuranye uyu Colonel Inanga rero yakomeje agira ati muri rusange uyu mutwe wacu twashinze ugizwe
n'amashyaka 17 yatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'imitwe yitwaje intwari itandukanye ikorera mu burasirazuba bw'igihugu cyacu cya Kongo, irimo kandi impirimbanyi za politiki zigera kuri 260. Imitwe igize iri shyaka rishya ni ishyaka cyangwa se iri huriro irimo umutwe wa M23 Pareco, Cyahanda FDPC twirwaneho, MA 64, FRPI, hakaza witwa ngo Chini ya Kirima, Zaire n'indi myinshi itandukanye. Nanga yavuze ko mu byo AFC igamije ngo harimo kubaka bundi bushya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo no gushyira iherezo ku makimbirane amazi igihe mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yagize ati twafashe icyemezo cyo gukorana kugira ngo duhuze imbaraga hagamijwe kubaka bundi bushya leta ndetse no gukemura umuzi w'amakimbirane y'urudaca kugira ngo Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo igire amahoro arambye. Yavuze kandi ko ririya huriro ngo rigamije kuvana Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo mu kaga ndetse no kugarurira abanyekongo icyubahiro mu gihugu cyabo. Colonel Inanga kuri ubu rero we asigaye aba mu buhungiro, akaba yasabye abanyekongo ndetse n'abaturanyi babo mu bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba gushyigikira ririya huriro kugira ngo Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ibashe kugera ku mahoro. Nanga yashinze iri huriro rigamije kurwanya Tshisekedi mu gihe yari amaze igihe n'ubundi agaragaza ko uyu muperezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yagiye ku butegetsi bigizwemo uruhare na Joseph Kabila yasimbuye ku butegetsi mu myaka 5 ishize. Hanyuma rero aya makuru ndimo nkugezaho yanemejwe n'umuvugizi wa M23 ku rwego rwa politiki ni Lawrence Kanyuka, ashishikariza abantu gukurikira aya makuru arambuye kuri uyu mutwe wa AFC cyangwa se Alliance Fleuve Congo. Ati birihutirwa itangazo ry'ingenzi cyane mukurikire itangizwa rya AFC. Colonel Inanga Bertrand Bisimwa n'abandi bo mu mitwe ya politiki barahari. Ngayo nguko rero kugira ngo murimvira ko ibintu noneho bitoroshye, ubutegetsi bw'Ikinshasa bwo bwahise bushya ubwoba ku buryo rero nk'ubwo ngubwo umuvugizi wa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uyu nguyu nawe yamaze kwandika amagambo akomeye cyane ku rukuta rwa X yitwa Tina Salama, akaba yasubizaga umwe mu banyekongo washinjaga ubutegetsi bwa Kenya ngo kuba bwanga Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse bukaba ngo nabwo butera inkunga umutwe witwaje intwaro wa M23, aho iwe yagize ati ubutegetsi bwa William Ruto bukomeje kugaragaza ko buri inyuma y'umutwe witwaje intwaro wa M23. Aba rero n'abanyarwanda bashyigikiye uyu mutwe wa M23 dukomeje kugenda tubyibonera. Tina Salama mu kumusubiza yagize ati rwose muhumura abanyekongo, abagize M23 abanyabo bakomeje kugenda bo ubwabo bishyira hanze. Ati kandi ibingibi nibwo bigitangira n'ibindi biraje bizakomeza kugenda bimenyekana. Nguko rero uko byifashe ngayo amakuru mashya, reka mbareke mukomeze mwiyumvira. Nanga arasobanura imigabo n'imigambi yabo mishya abantu bagiye guhangana byeruye n'ubutegetsi bw'Ikinshasa. À nos frères africains et à la communauté internationale. Appel à l'unité nationale pour la stabilité de la République démocratique du Congo, mû par la volonté de sauver la nation en danger et de restaurer la dignité du Congolais et de la République démocratique du Congo en tant qu'État, animé par la volonté du vivre ensemble, de l'unité et de la cohésion nationale, et d'en finir définitivement avec l'insécurité généralisée, les tueries et les massacres massifs des populations, ainsi que les génocides, les idéologies génocidaires véhiculées par les forces négatives alliées au régime de Kinshasa, avec comme conséquence des déplacés congolais et réfugiés, principalement dans la partie orientale du pays. Convaincus que le statut et le bien-être du Congo ne dépendent que des Congolais eux-mêmes et pas d'autres, considérant que la problématique de l'insécurité et l'instabilité consécutive à la faiblesse, sinon à l'absence de l'État, dure depuis plus de 3 décennies sans aucune solution durable. Considérant les déficits de gouvernance des institutions nationales et leur incapacité à restaurer l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national et rassurer nos populations, entendu qu'il est malheureusement établi
que le régime actuel de Kinshasa a instauré plutôt un mode de gouvernance. Des anti-valeurs telles que la corruption, le détournement des deniers publics, la spoliation des biens publics et privés, le tribalisme, la discrimination, les mensonges, la chasse à l'homme, l'instrumentalisation des institutions et de la justice et des services d'État, la manipulation tribalisée de la justice, les arrestations arbitraires, les assassinats, les crimes économiques, la glottophobie et l'exclusion ainsi que la division et l'appauvrissement de la population. Vu que le régime de Kinshasa a fait le choix délibéré de sous-traiter la sécurité nationale en utilisant la guerre comme fonds de commerce, sacrifiant les forces armées de la République démocratique du Congo au profit des mercenaires étrangers et des forces négatives qui écument l'est du pays, y sèment mort et désolation.